Yes, ibintu rero byongeye kuba ibicika muri teritwari za Irumu ndetse na Jugu muri ntara ya Ituri, aho ADF yongeye kwirara mu baturage igatwika ndetse ikica benshi, nk'uko abakuriye sosiyete sivile muri ya ntara bakomeje kugenda babitangaza. Izi nyeshyamba za ADF zirwanya ubuyobozi bw'i Kampala zikomeje kuza ku ruhembe rw'abakomeje guhungabanya umutekano mu bice bitandukanye by'intara ya Ituri, dore ko bakunda kwirara mu baturage bagasahura ndetse bakica, nk'uko n'ubundi bitangazwa n'umuvugizi wa FARDC muri biriya bice. Raporo bamaze kwakira nuko abarenga 16 ndetse n'abandi barenga 10 bakomeye byimazeyo mwiyimirwa nashyamiranyije izi nyeshyamba za ADF ndetse na FARDC, dore ko yahise itabarira hafi benshi batarabasha kwicwa, dore ko hari inyeshyamba n'umuntu zaje zitwika ndetse zinirara mu baturage zica, nyuma y'uko n'ubundi akomeje kumvikana ibitero hagati y'izi nyeshyamba n'igisirikare FARDC cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. N'imirwano n'ubundi ikomeje mu gihe mu burasirazuba bw'iki igihugu, naho umutekano utifashe neza hagati y'inyeshyamba za M23 n'igisirikare FARDC cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni agace n'ubundi gakomeje kurangwamo ibikorwa by'umutekano umucyo, uretse mu ibibazo by'imyigaragambyo bimaze iminsi byumvikana muri biriya bice, haracyumvikana ibibazo by'inyeshyamba zitarashyira intwaro hasi, dore ko FARDC ndetse n'ingabo za UPDF za Uganda bakomeje gahunda yo guhashya izi nyeshyamba za ADF zikomeza kugaragara mu bikorwa bikarishye byo kwica abaturage ndetse no gusahura imitungo mu bice bigiye bitandukanye, cyane cyane rero muri teritwari za Irumu ndetse na Jugu, aho bitangazwa n'umuntu kozongeye kwirara mu baturage zikabica namba bazibiryaje. Rero n'ukundi kuba bitangazwa no ku ruhande rwa UPDF bari muri operasiyo Suja yo kurimbura ndetse no gukuraho burundu izi nyeshyamba bivugwa ko zirwanya ubutegetsi bwa Uganda. Amakuru aturuka Kinshasa arahamya neza ko ibi byamaze kuba ndetse ababashije kwicwa ndetse abaguye mu imirwano nabo bamaze gushyirwa ku ruhande. Ni imirwano n'ubundi irimo gutwikwa kw'amazu ku ruhande rw'abasivili aho byagiye bibera mu duce tugiye dutandukanye tugize iyi teritwari ya Irumu. Ni agace ka Kandoyi n'ubundi gakomeje kuvugwamo ibikorwa nk'ibi by'inyeshyamba za ADF zikomeje kuza ku isonga mu guhungabanya umutekano mu bice bigiye bitandukanye bya teritwari za Irumu ndetse na Jugu hariya muri ntara ya Ituri. Ngo ikaze ubashe kudukurikirana umunsi ku munsi kwa like ndetse na subscribe, ari nako tukwifuriza igitondo cy'umugisha mu byo ukora byose. Ni mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo akomeje kumvikana ibikorwa by'umutekano mucya, ahanini biterwa n'imitwe y'inyeshyamba ibarirwa ku bwinshi ikorera muri biriya bice bitandukanye by'uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. N'inyeshyamba za ADF zumvikana cyane mu bice bitandukanye byo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho n'ubundi izi nyeshyamba ziza ku isonga mu gukomeza guhungabanya umutekano ndetse n'ubuzima bw'abaturage. N'ibitero bigiye bitandukanye byumvikana mu FARDC zifatanyije n'ingabo za Uganda zirwanira ku butaka ziri muri operasiyo Suja yo gushyira iherezo ku uyu mutwe ADF uvugwaho no kurenga imbibi ukinjira mu gihugu cya Uganda, naho ukabasha gukora ibikorwa byo kuba bibangamira abaturage kongera kugaruka mu mashyamba ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Bamwe mu bagize uyu mutwe bavuga ko bamaze kurambirwa ubuyobozi bwa Muzeyo Yoweri Kaguta Museveni, bakaba bifuza impinduka mu gihugu cyabo. Gusa ibi ngibi Perezida wa Uganda akaba bifata nko kumwigomekaho ndetse no gukurura umwuka mubi mu gihugu cya, akaba ariyo mpamvu rero aba barwanyi kenshi bakora mu gihugu cya Kongo byemejwe ko ingabo za Uganda zakoherezwa kugira ngo zishyire iherezo ku bikorwa byabo bikomeza kumvikana mu bice bigiye bitandukanye nk'akarere ka Kisoro n'ibindi bice bigiye bitandukanye bigize igihugu cya Uganda, aho n'ubundi izi nyeshyamba nazo ziza ku isonga mu guhungabanya umutekano w'abaturage mu bice bigiye bitandukanye. FARDC ikaba ifite umukuru wo guhangana n'imitwe myinshi ikarishye kandi yitwaje intwaro ikomeje kumvikana mu bice by'uburasirazuba bw'iki igihugu. Ni namba n'ubundi kibahanganishije n'inyeshyamba za M23 itarashyirwa ku iherezo, dore ko kugeza amaginga ya biri kuvuga ko izi nyeshyamba za M23 zikomeje nazo ibikorwa byo kwigarura ibice bigiye bitandukanye bigize teritwari ya Rutsuru muri Kivu ya Rugu. Ni namba n'ubundi kibahanganishije mu buryo bukomeye cyane, dore ko imbaraga zose za FARDC zerekejwe muri teritwari ya Rutsuru kugira ngo bongere bigarure ibice biri kugenzurwa n'izi nyeshyamba za M23 mu mujyi wa Bunagana ndetse n'ibindi bice bigiye bitandukanye bigize groupement za Jomba ndetse na Gisigari biri kubarizwa mu maboko y'izi nyeshyamba za M23, ndetse zinatangaza ko zititeguye na gato kuba zarekura ibice zagiye zigarurira
nkuko umuvugizi wa wizinyeshya mu bya politiki Laurent Kanyuka yaje kuba abitangariza itangazamakuru ubwo yabazwaga gahunda izinyeshyamba zaba zifite mu minsi iri imbere dore ko bitangazwa ko FARDC ndetse n'ubufatanye bw'ingabo z'akarere ka Afurika y'Uburasirazuba zitegura kugera muri bira bice umugambi wa bugiye kunozwa kugira ngo nubundi ibikorwa byogarura umutekano muri bira bice byongere bishyirwemo imbaraga. Umuvugizi wa M23 mu rwego rwa politiki Laurent Kanyuka akaba yatangaje ko nta gahunda n'imwe ihari yatuma M23 isiga uyu mujyi wabonagana dore ko batangaza ko wamaze kubicicara cyaba tereyo niba FARDC ndetse na leta y'Kinshasa bifuza kugirana natwe ibiganiro ikaze mu mujyi wacu wabonagana kandi kenshi uyu mujyi ubarwa warirwa muri groupement ya Jomba muri territoire ya Rutsuru. Abenshi mu bayobozi bakuru b'izinyeshyamba za M23 bakaba bavuka cyangwa se bafite benshi mu bene wabo ndetse n'abandi bakoresha imirwi y'Ikinyarwanda bati mwibi bice bya territoire ya Rutsuru. Ni ku ruhande rero rwa komanda w'izinyeshyamba Sultani Makenga nawe utabura kumvikana mu magambo ahamya ko nacyakorwa icyo ari cyo cyose ngo gitume izinyeshyamba zirekura uyu mujyi urugamba uko rwaba rumeze ekose n'ubundi n'ibitero bikomeza kumvikana mu bice bigiye bitandukanye bigabwe n'ingabo FARDC za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ziga mu bitero mu bice bigiye bitandukanye cyane cyane biheruka kumvikana n'ibyabereye mu misozi ya Bisoke ndetse na Karisimbi hari aho mu misozi y'ibirunga aho izinyeshyamba za M23 bitangazwa ko zifite ibirindiro bikomeye cyane. Ku munsi wa gatatu ndetse n'uwa kane akaba harongeye kumvikana imirwano muri mu gace ka Kigoma kare muri groupement ya Gisigari aho nubundi FARDC ashaka kwigarurira bwangu ubice bya byafashwe ku munsi wa gatatu mwi groupement ya Gisigari n'ibice bya Kabaya Bushenge ndetse na Katariki ubice byegereye umuhanda bigerekeza ku kigo cy'ingabo cya Rumangabo nabyo bivugwa neza ko cyamaze kugotwa n'izinyeshyamba za M23. Amakuru rero nubundi dukesha ibiro nara makuru by'Abongereza Reuters hariya mu Burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nuko izinyeshyamba za M23 ngo zaba zifite gahunda yo kwigarura umujyi wa Goma. Nibyatangajwe n'ibiro nara makuru bivuga ko bifite amakuru y'ibanga ndetse biri gukesha bamwe muri bamaneko cyangwa se abataramakuru babo bari mu bice bigiye bitandukanye. Amakuru akaba bahamiriza rero ko mu minsi itari iyakure ngo izinyeshyamba za M23 zishobora kwigarurira umujyi wa Goma nkuko rero bitangazwa n'ibiro ntaramakuru by'Abongereza ndetse n'ibiro ntaramakuru AFP by'Abafaransa nabyo bikorera mu Burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Benshi n'ubundi mu baturiye uyu mujyi wa Goma bakaba batatunguwe n'aya makuru dore ko bamaze iminsi bafite igishyika ndetse n'igihunga ko izinyeshyamba za M23 isaha n'isaha zishobora kwigarura uyu mujyi wa Goma kongera bikamera nkuko byabaye mu myaka 2013 n'ubundi ubwo uyu mujyi wisangaga mu maboko y'izi inyeshyamba cyakoze ukaza kwita usenywa ku bufatanye bw'ingabo zigiye zitandukanye habiza kare ndetse na Monisco yari iri mu bihe byiza n'iyo myaka y'2013. Ingabo za Monisco nazo kugeza iki gihe zikaba zahawe iminsi imike kuba zavuye muri territoire zigiye zitandukanye zigize intara ya Kivu ya Ruguru ndeko nubundi benshi mu bafite imiryango ya societe civile n'abifite imiryango ita ku burenganzira bw'ikiremwa muntu batangaza ko izi ngabo za Monisco nta kindi kiziraje inshinga uretse nubundi gukomeza kumvikana mu bikorwa by'umutekano muke biza ku isonga mu Burasirazuba ndetse n'ibindi bice bigiye bitandukanye bya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nubundi bashinze izi ngabo kunanirwa kuzuza bimwe mu bikubiye muri misiyo yabo bakaba zisaba nubundi kuva ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nibyo kuba bishimangirwa na perezida wa sena w'iki igihugu Bahati Rukwebo ndetse byumvwa cyane n'abaturage baturi ibice bigiye bitandukanye by'Uburasirazuba birara mu myigaragambyo ikarishye cyane irimo no gusahura ndetse yaje no kumvikana mu bwicanyi bwagwemo abarenga 36 mu gihe cy'iminsi ine gusa basaba izingabo za Monisco kuva ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kamba shimire mwese twabashije kubana uyu munsi mane bamujije kandi bashyikira mu gihe mukora byose. Ciao ciao.